hari izina twambukanye uriya mwaka washize 2022 uyu mwaka Imana ikuremera izina rishya nkuko ari umwaka mushya Imana iguhemo n'izina rishya wabona warambukanye izina ryitwa umushomeri Imana iguha izina rishya wabona warambukanye izina ryitwa kutabyara ingumba Imana iguha izina rishya uyu mwaka Imana izaguha izina rishya uyu mwaka nkwatuyeho izina rishya nkuko yarihaye Yakobo ikamuhindura Isiraheli nkuko yarihinduriye Yabesi nkuko yarihinduriye Aburahamu akaba Aburahamu nkuko yarihinduriye Sarai akaba Sara Imana iguha izina rishya ndabashuje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha reka twongere dushimira Imana iduhaye umwanya mwiza kuganira ijambo ryayo kandi namwe mbashimire mpora mbibabwira mudahari ntitwahagarara aha ngaho tuvuga ubutumwa bwiza tubuvuga kubera ko muhari kugira ngo dufatanye namwe rero Imana ibaho umugisha ngo ufatanye na gacu namwe Imana igi ubahera umugisha reka dusenge Imana maze dusaba Imana kubana natwe muri uyu mwanya ugandi ijambo ryayo mana turagushime kuri imana nziza uruwo kwizerwa kandi uruwo kwiringirwa nta yindi imana twabonye uretse wowe ni wowe ugira icurema bamara kukirema ukagikomeza bana nanjye muri uyu mwanya kandi abagiye kumva ijambo ryawe unyemerere rigira icyo rikora ku mitima yabo bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen kadusome ijambo ry'imana itangiriro ibice 32 murongo wa 23 tugeze 29 haravuga ngo abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11 yambuka icyambu cya Yaboki arabajyana abambutsa uwo mugezi yambutsa nibyo yari afite byose Yakobo asigara wenyine haza umugabo aramukiranya abageza mu museke abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga yitako rye umutsi wo kunyonga yitako rya Yakobo urareguka bagikirana uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha aramubaza ati witwa nde aramusubiza ati ndi Yakobo aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isiraheli kuko wakiranije Imana n'abantu kanesha Imana ishimwe cyane ndagira ngo tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima ijambo rivuga ngo igiye kuguha izina ridahigwa izina ridahigwa niba hari ikintu kigira imbaraga n'izina niba hari ikintu gikomera n'izina mbibutse ko izina rya gutambutsa ahantu izina rya kubuza gutambuka ahantu izina rikwimura muri karitsiye warutuyemo rikagutuza mu yindi karitsiye kubera iki hari aho warutuye aho warutuye hari izina warufite izina uhawe ntago rikwemerera gukomeza gutura aho ngaho warutuye uziko uhabwa izina rigahindura imodoka wagendagamo kandi ni wa wundi ariko hahindutse izina ntabwo izina hawe rimwemerera gukomeza kugenda muri ya modoka uzi ko izina rihindura isoko wahahiragamo Imana iguha izina ridahigwa buryo Imana igiye kuzamura umuntu ni izina rihinduka wa muntu arakomeza akaba wa wundi ariko hahinduka izina uyu nguyu ni Yakobo bisobanura umuriganya byaturutse ko yariganyije mwene se yitwa umuriganya ntabwo ndibuze kuvuga amateka ye yose ariko turaza kugera ahantu Imana yamuhaye izina ridahigwa yari afite izina rihigwa yavuye iwabo ahunze kubera izina yitwa agarutse agira nubwo babwo gusubira iwabo kubera izina afite
yohereza ngo ibyo yarafite byose yohereza umudamu byose ngo arabyohereza ariko ngo asigara hakurya y'icambu kubera izina afite ngo araharara ngo ararakirana na marayika ijoro ryose reka mbibutse ko nta uhabwa izina atari haraniye nta uhabwa izina atari vunikiye nta uhabwa izina atari rariye amajoro kugira ngo umuntu ahabwe izina no mu buzima busanzwe tureka y'ababyeyi batwita mu buzima busanzwe kugira ngo uhabwe poste runaka mu kazi witwe manager witwe runaka hari ibiba byaguhesheje guhabwa iryo zina none se bajya kugusumbisha abandi bakozi atari uko bafite ibyo barebyeho kandi iyo wari umukozi usanzwe ugahabwa kuba manager w'ikintu runaka intebe irahinduka uhabwa biro agaciro karahinduka mwibutse ko wa muntu wari usanzwe ahawe izina ridasanzwe izina rikamuhindura undi muntu kandi akiri wa wundi muri make agaciro gahawe rya zina hawe reka nkubwire ngo uyu mwaka Imana iguha izina ridahigwa Imana iguha izina ry'icyo Imana iguha izina ry'agaciro izina ritagirwa impaka hari iyo umuntu avuga izina yitwa mu buzima busanzwe ababyeyi batwize abantu bati hati kubera iki bamwise ririya zina bura bari bagendeye kuki babwiraga bande izina rye rigatuma abantu bajya kwanariza basesengura impamvu yaryizwe kandi rimwe na rimwe ugasangwa yenda ababyeyi niba nahari ngo bamubwire impamvu bari mwise nyimara kumenya ubwenge hari izina ababyeyi bari baranyise ariko maze gukura numva ntago ndyumva neza kuko ntibari banahari ngo mbabaze impamvu bari nyise ngiye kubatizwa nyine kwa kundi batubatizaga mu bakaturike tugakomezwa kiraho irindi ritari ryo ngiryo ko numvaga nyine rifite ibindi bintu bisobanuye kandi ntazi ibyo ari byo urumva n'ababyeyi ntibahari kugira ngo mbabaze impamvu banyise iryo zina ndarihindura kuko nari narafatiranga muntu yenda ngo mvuge yari mu byangombwa hari iyo uvuga izina ryawe rero abantu bakaba kubera iki iryo zina ugasanga batangiye kujya impaka ariko muri uyu mwaka Imana iguha izina ridahigwa iguha izina ritagirwa impaka iryo joro ryose ngo Yakobo acirana na marayika baracirana Yakobo ati sinkure kuruta mpaye umugisha kandi kubigaragara Yakobo yari afite ubutunzi hari nibyo yari yazanye ntago yari yaje amaboko masa ariko kucyaburana umugisha kandi tubona ko afite ibintu afite izina ribi nibyo yabesi ngo yarushaga bene si cyuba niko birivuga ngo ariko ajya gusenga kubera izina yitwa haleluya abwira Imana ngo mana we iri zina sindishaka kuko nyina yamusamye mu gihe afite agahinda amwita yabesi risobanurwa agahinda ariko ngo yabesi amaze kumenya ubwenge amaze kumenya ko hari Imana ihindura amateka ajya gutakambira Uwiteka arabatu Uwiteka we undi ndi byago ntibimbabaze umpindurira izina rwose ngo Uwiteka yumva gusenga kwa yabesi imuha uko yasabye ntago yabesi yasabaga amafaranga yasabwaga guhindurira izina Imana iguha izina ritagirwa impaka iguha izina ridahigwa kandi Imana yaguha izina uyu mwaka yaguha izina tukumva karitse yahindutse kandi Imana yaguha izina abagusuhuzaga bakajya bagusuhuza basabye bibanje gusaba audience izina uzi ko Imana iguha izina abantu birwaga bakwisanzura bakubona bakagutinya kandi ukiri wa wundi kube ntago batinya izina kimwe nuko iyo ritagihari n'uwakubahagara kubahuka kubera iki bari bubashe izina ni ikintu gikomeye maze kugira ngo ujye kurihindura kwa kundi abantu bajya guhindura izina ntago hari ibintu wicara ngo uhite ukora hari inzego binyuramo hari aho binyura kugira ngo uhindure izina ryawe hari aho binyura bikemezwa Imana iguha izina ridahigwa
Imana iguhe izina ritagirwa impaka. Imana iguhe izina ry'agaci, Imana iguhe izina ry'icyubahiro. Ngo baracirana ijoro ryose, ngo bigeze mu museke. Marayika ati ndekura ati singure kuruta mpaye umugisha. Hata amazi ati witwa nde? Ati nitwa Yakobo umuriganya. Marayika ati kuva uyu munsi ntuzongera kwitwa Yakobo ukundi, wiswe Isiraheli. Imana imuha izina ridahigwa. Imana imaze kumuhindura izina nibwo yambutse kandi. Ariko ha izina yari yarambukanye ahunga. Ryari izina rihigwa. None agaruka ngizina risha. Hari izina twambukanye uriya mwaka washize 2022. Uyu mwaka Imana ikuremera izina risha. Nkuko ari umwaka mushya, Imana iguhemo n'izina risha. Wabona warambukanye izina ryitwa umushomeri, Imana iguhe izina risha. Wabona warambukanye izina ryitwa kutabyara ingumba, Imana iguhe izina risha. Uyu mwaka Imana izaguhe izina risha. Uyu mwaka nkwatuyeho izina risha. Nkuko yarihaye Yakobo ikamuhindura Isiraheli, nkuko yarihinduriye Yabesi, nkuko yarihinduriye Aburahamu akaba Aburahamu, nkuko yarihinduriye Sarayi akaba Sara, Imana iguhe izina risha. Kandi ntabwo Imana ihindura izina mu magambo, Imana ihindura izina mu bikorwa. Ntabwo Imana ihinduza izina amagambo, Imana ihinduza izina ibikorwa. Iyo umuntu yahawe izina hari ibyo yemererwa, hari uburenganzira bafite. Uyu mwaka mu kwezi kwa mbere, uyu mwaka ntuzashira Imana itaguhaye izina rishya. Hari izina wambukanye uriya mwaka, uyu mwaka Imana iguha izina rishya, izina ridahigwa. Uzi ko winjira ahantu kubera izina abantu bose bagakangarana? Kubera izina. Uzi ko hari izina umuntu agira ahageze hose ntiyemererwe kwicara inyuma kubera izina? Izina. Uyu mwaka Imana izaguha izina rishya, kandi izaguha izina, izaguha izina, izaguha izina ridahigwa. Kandi ntizari kwita gusa ivuze gusa, oya, izakora igikorwa kiguhesha iryo zina. Imana izakora igikorwa kiguhesha izina. Ntabwo nzi iryo wari ufite, ariko nanjye muri uyu mwaka Imana izampa izina rishya risimbura iryari rihari. Kandi umuntu wese ntawe utarigira, kandi bene abaneza amatwi, ntawe utifuza kugira izina rikomeye, ntawe utifuza guhindurizwa izina. Nasanze n'ukomeye abashaka gukomera kurutaho, uhembwa umushahara mwiza abashaka umwiza kurutaho, ufite imodoka abashaka inziza kurushaho. Kuko buri kintu cyose Imana ikoze igihe izina ryacyo. Ntanamaze kuyaba ngo wari ingumba byaye karindwi. Ayo magambo ntiyigeze ayavuga atarabyara, ariko amaze kubyara Imana ihinduye izina arabivuga bati wari ingumba byaye karindwi. Ntawera nk'Uwiteka nta gitare avuga ibigwi by'Imana kubera izina imuhaye. Izina rikwinjiza ahakomeye, izina rigutambutsa aho abandi babuze uko batambuka. Izina, izina. Reka mbahe urugero. Uzi ko hari umwana ushobora kubahwa mu muryango runaka batamwubashye kubw'uko aresha, batamwubashye kubw'amashuri, batamwubashye kubw'amafaranga, bamwubaha izina ry'umuryango akomokamo? Uzi ko izina ry'umuryango umuntu akomokamo rishobora kuguhesha agaciro, ryanakwambura agaciro? Uzi ko ushobora kujya gusaba serivisi ahantu izina ry'apani ryawe, izina ry'umuryango ukomokamo rigatuma uyihabwa cyangwa rigatuma utayihabwa? Izina. Imana ikuremera izina rica mu izina rya Yesu. Kandi Imana iri kuremere. Imana iri kuremere. Imana iri kuremere. Kandi irarema ikintu kiri buze gutuma iryo zina urigira.
nkuko hari cyaguheshaga izina ufite ni nakwiribuze gukora ikiguhesha irindi zina rishya kuko nta zina ribaho ridafite impamvu yaryo abajya bajya ku ikosi abajya bahabwa amapeti ahabwa ririya zina kubera ko hari ikosi yakoze nababwiye ngo izina ryose rigendana n'igikorwa nkuko hana yitwaga ingumba kubera ko atabyara yari afite izina rijyanye nyine n'ikibazo afite ariko umunsi yabyaye ntago ryakomeje kuba ryarinde izina ryarahindutse ndatuye ngo Imana iguhe izina rishya muri uyu mwaka mu izina rya Yesu izina ritagirwa impaka izina ridahigwa kwisi hari amazina azwi ku byiza hari n'amazina azwi ku bibi reka mbabwize ukuri no muri bibiliya tugiramo amazina y'abantu bakoze ibyiza n'abakoze ibibi ubu ninde wafata umwana yabyaye akamwita Goliyati ninde wafata umwana yabyaye akamwita Yuda Ninde yafata umwana yabyaye kamwita Nebukadinezari. Hari amazina aba muri Bibiliya tutatinyuka kwita abana bacu kubera ibigwi bibi tubaziho. Ariko ukajya kumbukumbata umwana wanjye mwise Dawidi. Kubera ibigwi byiza Dawidi yakoze. Mwana wanjye mwise Esteri. Kubera ko yabaye umwamikazi. Umwana wanjye mwise Samuel. Tugenda tureba amazina y'abantu bafite ibigwi byiza. Niyo mpamvu nkubwira ngo Imana iguha izina hari igitumye iriguha. Ntabwo ipfa kuriguha gusa hari ikikora kikaguhesha rya zina. Reka nsoze mbabwira ngo uyu mwaka Imana izaguha izina ridahigwa izaguha izina ritagirwa impaka izakuremera izina rishya mu izina rya Yesu hari ryo wambukanye uriya mwaka ariko uyu mwaka uzasoze izina ritarikiri ryarindi ahubwo ryarahindutse Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza mbifurije gutunga izina rishya mu izina rya Yesu Mana turagushimiye kuri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye abagabo bari banteze amatwi abamama bari banteze amatwi basore n'abakobwa bari banteze amatwi nibahabwe izina rishya izina ridahigwa izina ritagirwa impaka kandi rireme kandi urerema bitewe n'icyo ukoze bimenyekane kuri Imana igitanga izina rishya uyu mwaka utarashira ayo mazina tuyakire uyu mwaka utarashira amazina ahinduke mu izina rya tubisabye twizeye kuko ubasha gukora ibirutacyari byo dusaba n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zawe zidukoreramo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahumugisha, Imana ibagire neza. Mbifurije gutunga amazina mashya uyu mwaka.